igihe wabyukiye iyi nzu irasite. Ariko sheri ntacyo mba ntakoze, ntabwo mba nicaye. Usigaye ufunga umutwe, ntabwo nzi icyo bikanze muri iyi minsi. Bikubwire kandi ubyumve. Ariko se sheri ubujya ngo nkore iki koko? Ceceka senye nisi nshaka guterana amagambo nawe. Ngo nimvuga urimo ndaterana amagambo nawe, kandi nceceka nabyo ngo nagusuzuguye. Ese burajya nzakora iki? Umva mbese ntugira akanyaro wagira ngo warorowe, ntugashogozanye nanjye, umenye neza ko ingiye ari imitsi yanjye wabivurugutamo. Reba neza iyo yose ni imitsi yanjye, urumva? Kundeba gutyo se wowe mbwira iyo yose ni imitsi yanjye. Yerwe mutware mwiza. Iyo mitwe ntabwo nyikunda, ntukayinzaneho. Ndakunyinza ntukana n'iyo mitwe ntabwo nyikunda. Ntukayinzaneho ndakwinginze. Uranyumva neza? Urama izi ndatsi ziwanyu njyewe. Hasoni, swangwe. Ntukayinzane n'imitwe ngiye ntabwo nyikunda njyewe. Hasoni. N'undi munsi nzakwica. Ase unakoreye iki? Ceceka. Ceceka. Urabona ibintu uri muhorera koko. Nakubwiye ngo ceceka. Nakubwiye ngo ceceka. Ibintu by'ubanyu nzanaho ntabwo mbikunda. Ushobora muhita w'umugore w'umunesha umutwe.
ariko se mva wa mugore we nkubaza niko reka nkubaze madamu kandi nsubize uririrwa ugenda unteza abantu ngiye ngo ndi umugabo mubi nigeze nkukozaho n'intoki tore mbese ariko wibwira ko ndamutse nkwirukanye ntabona undi mugore mwiza kandi ukiri muto hari ikintu utazi urebye abana bato birirwa bandwanira hano hanze bashira agapira hasi ugatuza ese ndabwira igipfa amatwi ntabwo mvugana n'umuntu wumva ariko mugabo mwiza niki kibi ndaba naragukoreye icyo wakoze ni igiki kuma icyayi cyahororombye nicyo wakoze ngende umwana waroma icyayi cyahoze ariko kuki umaze iminsi unyiyenza ibi ntabwo mbishaka ntabwo nshaka kwirirwa mpanganye nawe aha ndabona ntazi impamvu y'ibi bintu teka amasengesho gusa niwe yabikora impamvu ya byose ubucucu bwawe wagira ngo nyoko yakumpaye atazi icyo kubaka bisaba cyangwa bari babuze mbabarira ntumvugishe menshi bari babuze ikindi bakumaza ako nk'uzakora iki koko byihorera icyo gukora ndashyize namaze kukibona ngiye kugikora kandi ntawe uzampagarika yewe habe na leta ntabwo ushobora kumpagarika reka mbe nguhunze nta mwanya wawe mfite rwose nk'ubuse ko wongeye kugenda utampa amafaranga yo guhaha ariko ubundi amafaranga yo guhaha hari uko nta kugenda nkugaburira igitoki nkugaburira amadegede kugira ngo ukunde ariko sha sake naruha nta kundi ndagenda we mushenzi ndagenda ugasigara ntucira mu matamatama wowe ndagenda ugasigara ntucira mu matamatama so ubundi mwanika imyenda indi iri mwibase mwanika imyenda indi iri mwibase reka mbe nguhunze nta mwanya mfite wawe Gucaniye niyumva ahora niki Waragowe sose naryoshye nazo nguhamagara ntagombaga ko abantu bari inyuma yawe akirabika cyo gikapu cyumushitse Rebecca wabonye mu rugo neza cyane karibu
gusa ndishimye nanjye so ariko nkuko nabikubwiye iwanjye urahabonye ntabwo uramutamu nagira kugira umugore ushaje akagira kutabyara none humura imana izagusubiza reka muhamagare Sara nyuma mupresentira umushitsi uyu madamu ubona yitwa Rebecca twariganye n'umushitsi wacu so hari ibibazo yajemo by'urubanza inanga nibirangira azasubira iwabo Nyagatare ariko hari ikintu ngira ngo mubwire utazazana bya bindi byawe dore ko ntazi uwakurose uzamwiteho uranyumva neza mujye azamaranga ariko kunda abashyitsi nta wundi se tegura ameza ariko ndumva nisonzeye wibagiye ko mwagiye mudasize amafaranga yo guhaha ariko ibi ni ibiki n'ukuri ibi ni ibiki wa mugore we mana yanjye uraza ngo ndapfa ndenda kutuba nta sonora sinzi ndagukorera iki urashaka ndagukorera iki imbere y'umushitsi ntabwo ushobora no kwihomera ariko se ubuzaneza kugeza ryari nta mugore uterana amagambo n'umugabo mada ubwo nyine hari inshingano utabawujije nk'uko bikwiye ariko ntacyo mba ntakoze si byose nawe naguhaye ukayakura mu inzoga akunda inzoga kubi uko umureba uko nguko akunda inzoga kubi ariko se mbere aho twaba nihoze wigeze ubona anywa inzoga koko ceceka se nyine mva imbere ntakubamba amacuho we toka oh my god Rebecca wihangane ibi humura sibyo imana izakuremera undi munezero uriya ntarirarenga muntu ngenzi amwica bamfunge birakabije nta nubwo rwose umugabo nkawe nka Sage akwiye umugore mbonye aha ngaha si cyo kibazo se si cyo kibazo iki ni cyo gihe cyawe cyo kwishima sibyo ngaho tuza ni ukuri hanyuma rero kandi tugenda muri iki cyumba uruhukiramo byawe kandi wisanzure mbe kuri mu rugo nta kibazo ya wa mugore utangiye kwihoza ibiyobyabwenge mu nzu yanjye ibisindisha dore ngo aregeranya nyinshi mbese dore kubizi mu nzoga koko nuko ntabwo ari jyewe ubuse ushaka kuvuga ko ari njya gupfumadishije iryo cupa mbabarira basi ntabwo bizongera
Mbawe ntabwo bizongera. ikibazo cyawe ntabwo ujya wemera Basi mbawe ntabwo bizongera. oya waranyuzukije untezera ubwango ngiye sake simpa Basi sheri mbawe ntabwo bizongera. cyakoze mba nkubwira wa mugore we aho kugira ngo nzafungwe hejuru yawe wafata inzira ukagenda Sheri mbabarira nukuri ntutsabye imbawe oya ntabwo bizongera. wafata inzira ukagenda ntabwo ngiye gufungwa hejuru yawe Kubizi ko nta byeyi ngira uragira ngo njye hehe. kugira ababyeyi ntabwo ibyo ni akazi kawe ntabwo byatuma Uzi ko mfungwa nta igihe mama afite. oya ndakwinginze rwose Sheri ntabwo ntabwo byatuma mama mfungwa byagenze. ntabwo bishaka Sheri ntabwo mbabarira. bishaka Mbawe ntabwo bizongera. maze ngo nzakwica bamfunge wowe ntesha mutwe w'umugore gusa wowe ujye unyitondera